Viva Paris demain, tubeho tubabarira, viva. Aya bandushaga, ariko ubutaha nzabarusha. Murakoze, nitwa Kenny Edwin, nturuka muri Ruhashya, umurenge wa Ruhashya mu karere ka Huye. Nawe umwe mu bitabiriye amarushanwa yo kuzamura impano mu rubyiruko ndetse n'abana bato mu karere ka Huye. Yego. Waba wabaye uwa kangahe? Nabaye wa kane. Mbese uwo mwanya wa kane wawuheshejwe n'iki? Icya mbere ni Imana, ni Imana yabimpesheje, niyo yatumye mba uwa kane. Ikindi ndakeka ari icyizere no kubikunda, akora practice cyane, ibyo nibyo byatumye mbasha kuza mu batsinze. Watunyurizaho mu ndirimbo wanyujije mu marushanwa igitero n'inyikirizo? Yego, nta kibazo. Kugira ngo abantu bamenye icyatumye ufata uwo mwanya wa kane. Yego. Biduca intege, isi ikaduhindura, tukabaho twangana, kandi icyo dupfa nta kiruta icyo dupfa. Byinshi biduca intege, isi ikaduhindura, tukabaho twangana, kandi icyo dupfa nta kiruta icyo dupfa. Viva, viva Paris demain, viva Paris demain, viva Paris demain, tubeho tubabarira, viva, viva Paris demain, viva Paris demain, viva Paris demain. Yego, nawe urakoze. Kalisa. Karame. Ni ubwa kangahe witabiriye amarushanwa? Ni ubwa kabiri, ni ubwa kabiri, yego. Umaze gutwara ibihembo bingahe mu marushanwa witabiriye? Ni ubwa mbere ngiye gufata ibihembo. Ubushize ubwo nari nitabiriye bari bahembye babiri ba mbere, mba uwa gatatu, yego. Hanyuma umaze kuba uwa gatatu, ubwo wumvise umeze ute, babiri bahawe ibihembo, wowe n'iki? Numvise byanteye courage cyane, kuko icyo gihe naratashye, ahubwo nta nubwo nariye, ahubwo nahise fata gahunda yo gukora imyitozo myinshi, ndavuga ngo ubutaha ngo mbe nze noneho mu batsinze, yego. Hanyuma uyu mwanya wa kane wabonye mu marushanwa y'uyu munsi, wabonye ari wo mwanya ukwiye cyangwa yenda hari uwo babereye? Oya, nari nkukwiye, nta kibazo, nari nkukwiye, ntawe babereye. Abanje imbere bari babikwiye, ubwo nabimenya ahantu bipfira, ubutaha nzahindura kugira ngo mbe uwa mbere, yego. Hanyuma ukaba witeguye ko igihembo uzahabwa uzakikoresha iki? Igihembo nzahabwa, nk'uko nabyifuzaga, nkaba mbonye ubushobozi, ubu nari mfite indirimbo nakoze nkagira na video, ariko ikibazo cya promotion kikaba ikibazo kubera amafaranga cyangwa se ibihembo. Ariko nimbona ibihembo, urugero nk'amafaranga, nzajya mu muziki cyane nyine kugira ngo mbashe kudevelopa, yego. Murakoze. None se ukurikije yenda abandi bantu mwakoranye, hari uwo bavuga ngo uyu nguyu arandusha cyangwa se uyu ndamurusha, ariko yenda yatsindiye, ni gute waba wabibonye? Aya bandushaga, ariko ubutaha nzabarusha. Uwagutsinze wese yakurusha. Yandushaga. Hanyuma ukaba wumva ari ubuhe butumwa rero watanga ukurikije uko wakoze ndetse n'abandi batabashije kwitabira ayo marushanwa? Ni ubuhe butumwa watanga? Ubutumwa natanga, icya mbere, urubyiruko twigirire icyizere. Nimba tubikunda koko, dukunda umuziki, dukunda ubuhanzi, twumva dushaka ko twazamuka, twigirire icyizere. Igihe twumvise ko hari ahantu hari competition, twitabire, tugende dushake n'iyo experience. Ubwo nibwo butumwa bwa mbere natanga. Ubundi bwa kabiri, urubyiruko dukuze impano dufite, tuzerekane. Ego, nibyo ngibyo. Sawa, urakoze cyane. Ego, namwe murakoze.